Imari hano. Dore ikibanza cyiza cyane cyubakiye inkuta zose eshatu, ni ukuza ukubakira urukuta rumwe rw'imbere gusa. Iki kibanza rero kiri hano i Kigali, Kicukiro, i Gahanga, muri site ya Ntunga. Nyiracyo arimo gushakamo miliyoni 28 ya nyuma. Miliyoni 28 ya nyuma, gifite ubuso 320. Dore karitsiye, dore ngiyi, iyi ni karitsiye, ayo ni amazu byegeranye. Dore kiva kuri uru rukuta kikaza, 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 kikajya kuri rukuta rwo hejuru, kikaza kikagera no kuri uru nguru. Dore umuhanda, dore ni uyu nguyu. Iyi ni karitsiye, dore uko yubatse, uko imeze. Dore aha ngaha rwose, dore ngiyi karitsiye uko imeze. Dore ikibanza gituruka kuri runo rukuta kikagera hariya hejuru kuri ziriya kadasiteri hejuru ebyiri, kikongera kikamanuka, kikaza kikagera hano. Miliyoni 28 niyo ya nyuma. Hano i Kigali, Kicukiro, i Gahanga, muri site ya Ntunga.